Ahasanga uwo murwayi ababaye cyane. Yesu amubonye amenya ko amaze igihe kirekire arwaye. Ati data ukunguku ndeba iyo abandi baje babona baterera mu mazi njyewe ngasigara. Maze Yesu aramubaza ati ese ufite kwizera? Aramubwira muri kwa gukora kwe, aramubwira muri bwa butware bwe, aramubwira muri bwa bushobozi bwe, ati hita ikorera uburiri bwawe wigendere. Yesu we urashoboye, Yesu, Yesu we urashoboye. Imirabiraza nigira ikintwara kuko nubatse ku ibuye rikomeza imfuruka. Yanyeretse ineza, ineza, yanyeretse ineza ihambaye, yanyeretse ineza ihambaye, yanyeretse ineza, ineza, yanyeretse ineza ihambaye. Ntacyo nzaba Yesu turi kumwe, kuko azi neza ko ushobora byose. Nubwo naca mu bikomeye, ndabizi neza ko wanesheje. Hari umurwayi wari ku kidendezi cyitwa Betesida, yarahamaze igihe kirekire, imyaka 38, kandi bahamugejeje akiri umwana mutoya. Hari umurwayi wari ku kidendezi cyitwa Betesida, yarahamaze igihe kirekire, imyaka 38, kandi bahamugejeje akiri umwana mutoya. Yesu ahageze yitambukira, ahasanga uwo murwayi ababaye cyane. Yesu amubonye amenya ko amaze igihe kirekire arwaye. Ati data ukunguku ndeba iyo abandi baje babona baterera mu mazi njyewe ngasigara. Maze Yesu aramubaza ati ese ufite kwizera? Aramubwira muri kwa gukora kwe, aramubwira muri bwa butware bwe, aramubwira muri bwa bushobozi bwe, ati hita ikorera uburiri bwawe wigendere. Yesu we urashoboye, Yesu, Yesu we urashoboye. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, nkarebera mu madirishya y'abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yari impano uzangeza he, utuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe. Ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika wampaye. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya bene Asafu, nimva mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera. Ubuzima ni ubwa mbere, ifeza n'imyambaro n'imigisha y'abariho, ibyo yakoze nibyo bikomeye, uri umunyamahirwe kugihumeka. Ubuzima ni ubwa mbere, ifeza n'imyambaro n'imigisha y'abariho, ibyo yakoze nibyo bikomeye, uri umunyamahirwe kubugihumeka. Urugamba ruzashira, ingabo ziruke, umugaba ziri imbere zivuye ku rugamba. Ye urugamba ruzashira, ingabo ziruke, umugaba ziri imbere zivuye ku rugamba. Urugamba ruzashira, abarushye turuke, umugaba turi imbere tuvuye ku rugamba.